Hallelujah. Hallelujah. Imani shim. Yale anaongea na husika na kutoka nyumbani. Singombwa gusobanura kweri minota ari mike. Eh? Navuga huko sababu ya dakika. Ariko abanyagihugu nabo kubera bazoduheza ku ifeza ni dutaha. Harya ntibazodutekerera. Tugiye kugenda. Muze mubabwiraho buke. Hallelujah. Bifuriza amahoro y'Imana. Bifuriza amahoro y'Imana. Bifuriza amahoro y'Imana. Amen, amen. Yeah. Reka tuganire iminota mikeya. Si ndio? Eh? Amen. Je nitwa Muragwa. Nkuko yabivuze njewe ntuye imuhira. Turi mu babategereje ngo muzataha. Hari abantu bazi mu bijabo. Turahazi. Hari abahazi. Je niho ntuye. Tuganire. Okay. Ndagira ngo nsobanureho gatoya. Iki giterane kiri mu biterane binejeje pe. Mbonereho nshimira abayobozi n'abakozi b'Imana. Twaganireho bukeya mbere uko igiterane gitangira. N'ubundi tubashimira kubera ko hari impamvu nyinshi abantu bashobora gutegura igiterane. Sibyo? Ariko kuba barahisemo impamvu iminsi itatu y'umwanya wanyu mwarakoze. Sibyo? Ubusanzwe ntabwo dukunda gukoresha amakamera cyane. Ariko uyu munsi twagezeho turavuga ati ese ubundi aho naryari. Eh? Yose bayatunge hano. Igihugu turi kuvuga ngira ngo turagikunda. Sibyo? Njewe umunsi nkizwa umunsi nakijijwe. Nigaga muri secondaire. Murumva? Nono haza abantu kutubwiriza. Batubwiriza ariko bakatubwira ngo nitudakizwa ngo tuzoja umuriro utazima. Eh? Akadutera ubwoba ngo nitudakizwa tuzosha. Sibyo? Nono njewe simbyumve neza. Sinkunda umuntu ntera ubwoba. Nono negera umugabo wagaze ubwiriza. Okay. Ngo negereza aho hanze bumve. Mbwira umugabo wari wagaze utubwirizwa ubutumwa ndamubwiye ate se eba uwo muntu muvuga witwa Yesu ko mudukangisha cyane nta kintu na kimwe cyiza yakoze ngo umuntu akimukundire apana kumukundira gutinya umuriro kuko nimba ari kumukunda kubera ko dutinya umuriro uwo mugabo agomba kuba ari cyenyeje. Sibyo? Ntacyo yoba yarakoze ubwo nta n'impamvu yo kumukurikira. Sibyo? Ariko umugabo arambwira ngo Yesu donc nari umunyabyaha. Yesu arapfa. Ngo amaze gupfa ibyaha byanje birababarirwa. None kubera iki atari cyo muza mutubwira. Ko numva hari impamvu nyinshi zo kumukunda. Sibyo? Siko bimeze? Barangije bamumbwira neza mbona gukizwa. Kugeza n'ubu. Sibyo? Niki gihugu rero. Ndagira ngo mwumve neza. Iki gihugu hari igihe tukivuga bikamera nkaho ni nko kukivuga kubera ko wenda hano zohinduka tukaburiyo tuja
kamemere katugira igihugu tugumana cyacu sibyo ariko se tabyiza dukwiye gukundira kiriya gihugu tabyo ntidukwiye kugikunda nticyatubyaye mw'abantu nticyatugize ubwoko murabizi ko aricyo cyatugize ubwoko murabizi birasaba ngo batubwire ngo nutagikorera ngo uzobura igihugu nka wa muriro batubwiraga cyangwa hari impamvu dukwiye kugira gute kugikunda zirahari ntizihari zirahari sibyo ubundi urukundo wakunze Yesu cyangwa wakunze igihugu kubera ko ubikura ngira ngo biri ravuga ngo sitwe twamukunze mbere niwe wabanje na kiriya gihugu buriya sibyo buriya butaka bwaduhaye ubuzima sibyo kugikunda ntituba tukibanjije cyaratubanjije cyatugize ubwoko cyaraturemye kitugira abantu sibyo kugitererana niyo mpamvu byitwa guhemuka ko murategera ijambo rero ngiye kubabwira ryitwa urukundo urukundo muraruzi niyo mpamvu nahereye mu gukunda Yesu no gukunda igihugu kandi kubera ko nje ntari apotre ntari na revera sinza gukora kuri ibiriya cyane ntayishaganya nabi sibyo ndakoresha umurongo abakristu bose bazi sibyo woroshe kurusha iyindi muri bibiri kandi bagaze aho tubwira no kuva muri Sunday school niwo tuvuga gusa ntaje mu bindi birebire bibamwo sibyo Yohana igice cya gatatu umurongo wa kangaha aho twese turawuzi sibyo se Yohana igice cya gatatu umurongo havuga gute ninde wahansomera twese turahazi kuko Imana byatumye iryo jambo si ryiza muri komera amashyi urukundo nirwo nshaka kuvugaho ubundi ntushobora kuvuga urukundo utavuze gutanga muri kunyumva neza Imana yakunze abari hehe bituma biragoye kuvuga ko ukunda ikintu utogira icyo utanga kubwacu ntibishoboka birashoboka ntibishoboka nimba Imana tuyifatiraho urugero ukuntu mwicaye hano nimba Imana tuyifatiraho urugero rwa mbere dukwiye kuyifatiraho ruri muri Yohana igice cya gatatu umurongo wa cumi na gatandatu kandi gutanga bitewe n'uburemere buriya ukuntu umuntu atanga uhita ubona uburemere ahaye icyo sibyo se ni ukuvuga ngo impamvu Imana kuko Imana ngira ngo mbere y'uko itanga Yesu hari ubundi buryo yagiraga izipfukirano twaha twacu ntibuhari wakosa ukazana uturaso twiki sibyo bugaca bukira sibyo wasubira gukosa ukazana uturaso twiki bugaca bukira sindiyo ariko kubera uburemere bw'ishusho y'Imana iri mu kiremwa muntu yabonye ko nta kindi kintu gifite ubushobozi bwo gucungura uretse amaraso yayo bwa muri kunyumva neza ibyo nkiri kuvuga biracyari umurongo
Sibyo? Ubundi ushobora gutanga reka mvuge uburyo bubiri. Abakozi niyo bagira nk'uburyo burindwi. Je ndavuga bubiri. Sibyo? Reka mvuge uburyo bubiri. Kandi ibindi kuvuga turi gusengera igihugu. Sibyo? Sibyo se? Ushobora gutanga ibyawe bitewe nuko bikenewe. Sibyo? Ariko bitewe n'uburemere rero. Haraho bigera ukagira gute ukitanga. Dufatiye kuri urwo rugero rw'Imana rwo muri Yohana 3:16. Imana kuko namwe mwotanga amafaranga kugira ngo igihugu kizokire. Sibyo? Yashoboraga gutegura inama na Satani. Sibyo se? Cyangwa igafata delegasiyo ikava mu ijuru, ikaja kureba uko yara. Yashoboraga no kwica, ntiyabishoboraga se? Ntishobora byose. Ariko nampaye kumazi. Ariko impamvu yatanze Yesu ubwe, sibyo? Ni ukubera ko gucungura umuntu uri mu ishusho y'Imana byasabaga Imana ubwayo. Nihuse rero mvuge ku by'igihugu mutagira aho ndi kuvugira mu migani, sibyo? Uyu munsi mwebwe abanyamurenge mufite ubutunzi, sibyo? Nk'ibi bavuze by'imisanzu ntibamaze kubivuga. Twebwe turiria tuhari kugira ngo iwacu hatagira gute hadashira, sibyo? Njewe nditangaho urugero, sibyo? Njewe mbere yuko nja ku rugamba, sibyo? Natangaga amafaranga kandi icyo gihe nari ngifite ubushobozi, natangaga menshi, sibyo? Ariko maze gusobanukirwa ko buri gihe iyo bari abantu batwanga baje kudutera hapfa abantu, ko murategera? Buri gihe iyo baje bakarwanya bacu bagatera bari ababyeyi, hapfa umugore, hapfa umwana, hapfa umusaza, hagapfa umusore, sibyo? Hanyuma ntihagire umusimbura, ko murategera? Amafaranga twotanga uko yongana kose ntayo tuzurira umwana umwe, ko murategera? Ntawopfa ngo twishure azuke, nta n'uwo bagiye gupfa ngo twishure urupfu ruhagarare, ko murategera? Sanga akaga turimwo karasaba kari hejuru yo gutanga, karasaba kwitanga, ko murategera? Ntabwo Imana nta kintu yari gukora ngo iducungure, nta mafaranga yari gutanga ngo isibe ikintu cyitwa icyaha. Ntibishoboka. Kitari ukuzana utagira icyaha akazira ubusa, murumva? Hakabona kuzuka umuntu ubabariye, sibyo se? Haleluya. Ibintu mpamvu ntabwo biri mu Imana. Akonsorezaho rero, sibyo? Ni ukuvuga ngo uyu munsi nimba dukora igiterane tukagikorera mu buhungiro, sibyo? Ntimurebe ukuntu Musa, murabona ukuntu Musa murasa nabi cyane, murasa nabi, murababaje. Murumva? Ntabwo ari uko mukwiye kuba Musa, ntabwo ari uko. Kuko Imana umunsi yabaremye yabaremeye igihugu, sibyo se? Kandi nk'uko n'andi moko yose afite uburenganzira bwo kuba
mu gihugu namwe niko mubufite sibyo ariko se mukirimwo mwivanyemwo se tiyari impamvu zatunye mukivamwo niyo mpamvu rero abakozi cyane cyane abasaza ngira ngo mugihe cyakera twabwiye amasezerano sibyo ko tuzataha mu gihugu nako ntibana kitubwiye twagitubwiye tukirimo ariko batubwiye ko tuzokibamwe imana ikakiduha tukakibamwe dufite uburenganzira buriya hari abantu bavuga ati se ubundi imana idusezeranye gute igihugu kandi tugifite sibyo nibande batekereza ko tugifite igihugu uyu munsi ntacyo dufite niyo mpamvu imana yakidusezeranyije kubera iki ubundi igihugu ntago ari ubutaka gusa sibyo igihugu n'ubutaka ariko ufitiyeho uburenganzira bwose nk'umunya kumunyagihugu none se mubona iwacu tuwafite uburenganzira bwuzuye burahari none se icyo gihugu turagifite ntacyo icyo imana yadusezeranyije rero ntago ari ukuvuga ngo igihugu kiresha gutya gicitse gutya bya bindi muzamwirirwamo sibyo ni igihugu izaduheramo uburenganzira bwose sibyo nahoze nganira n'abamama ejo bundi umugabo umwe aravuga ngo ukuntu ureba ngo icyo gihugu impamvu ngo abantu ba mbere ngo bataze bashaka ngo dutahe ngo ni abagore ndamubaza ati se kubera iki ngo hoya ngo abagore ngo uku nguku ngo iyo batekereje ya mirimo ngo yiriye ngo bazabumva batosubirahe ariko mutegere uzi uko namubwiye uwo mugabo naramubwiye ko murategera nimba hari n'abagore batekereza gutyo ntabwo duhaye dushaka igihugu cya ya mirimo mwakoraga ko murategera ntabwo ari cyo badutwikiye nyakatsi ariko ntituzosubira muri nyakatsi ntabwo aya maraso turi gutanga ari ayo gusubira mu bucakara mu gihugu cyacu kuko dufite uburenganzira nari ndo mbwira abagabo bari hano nkabwira tuku aba bagore bose nta muntu urabona ubwiza bw'umugore w'umunyamurenge ntawe kuko abagore b'abanyamurenge uko muzasa ndi kurerekana no niko kuri ni nka ya mibiri tuzozukana kubera ko no ntago mbesha ubwiza bugaragarira mu mahoro si byose hari amahoro mwari mwabona mwebwe nese umuntu yobzuka saa kumi za mu gitondo ahagaze ahagira gutya akaryama saa sita akabyuka izindi saa ubwiza wabubona ryari hari ubwo ba mama ntikurerekanwa ariko gana abagabo hari umuhungu twahuye ejo bundi ukazubura ukayoberwa nk'imyaka afite uretse ni 50 yayivuga ukumva ni 30 uku nguku tumeze nabi murumva tumeze nabi turi mu gisuzuguriro dukeneye kugira gute kuvamwo muranyumva rero abantu batarumva ko bafite akaga ntibishoboka ko bokikuramo muranyumva neza nta narimwe abantu bova mu bucakara butaraba babaza muranyumva igihe mukibwishimiye ntimushobora kubuvamo nimba tutonabasha hari aho ejo bundi bambwiye ngo ariko ngo kubera iki ngo muri mukuza ngo mukama muvuga gusa imisanzu ngo ese abasore nyine ntibakwiye kugira ngo bakagenda none ndamubwira ati yewe birababaje cyane kubera ko sinzi agakanisa kamwe k'intege nkeya Pawulo yigeze kuramutsa noneho arakitegereza biri muri bibiri arakitegereza karamubabaza cyane aravuga ati
birambabaza iyo nza kuganira mwari mukuye kuba mukanja amagufwa ariko muracyari ku rwego tubaramisha amata igihe tumaze muri ibi bibazo nitwari dukiye kuba tukibwirwa imeze ngo kuramizwa amata ureba abasore igihumbi ukumva ntiwo babwira gutabara kubera ko bakiri ku rwego rwo kuramizwa ukivugira imisanzu sibyo ureba abagabo babaye muri kiriya gihugu cyabagize abagabo ariko bakaza bakavuga ngo urugamba rwo gutabari wacu ngo ni ibintu ngo by'amapolitiki tomenye ibyo ari byo biteye agahinda uwo babwira urwego musuzuguritseho mwabantu uwo babwira ni ukuvuga ngo agaciro k'umuntu kangana n'uko iwabo hameze nk'abantu b'abanyamibunda bari hano twovuga ngo tukwicaza ahantu hasa nk'uko iwanyu hameze habe na kabinete wokajamo abo mu kukabara kubera ko iwacu ntihahari none agaciro kacu murumva kangana gute ntako nasuye abantu bo muri amerika ejo bundi noneho ndababwira nyine nk'uko mbabwiye ati bari basa nabi nabo urumva noneho ndababwira ati umuntu watwishe ni umuntu wabise diaspora kuko ntabwo ari diaspora ntabwo ari diaspora diaspora igisobanuro cyayo ni umuntu uri mu gihugu cy'abandi ariko ufite ushago hariyo mugira abo muri amerika hariyo bagira ushago abashyitsi bavuye i kigali hano barambwiye ngo abantu bino ngo bazabagira nk'igihe cy'iminsi mikuru bose bakajya mu buzaro bw'iwabo ngo none hari akana bambwiye ejo bundi k'agakobwa ngo kabajije nyina ngo ese ma ngo ese twebwe ngo ushago yacu nihe nyina garunama nimba yari nk'umugore wiriya mu mikaratara batewe tata urumva hari ihari reka rero mbabwire abo bo muri amerika ga ndababwira ati ese mwise diaspora ambasade ya congo hano izibatumiza mu manama ntayo ntibanaza hiba aho iyo mwabonye amafaranga muza mwubaka iwanyu uko gani ko diaspora izikora sibyo abana muri vakanse bakaje gusura ni bande baherutse kuja kuramukanya iwabo naza mbabaza abo bo muri amerika ntawo iyo mubonye udufaranga mwubaka mbarara nibugesera se nyamata urumva aho abo bantu ni diaspora y'ikihe gihugu ni ikihe gihugu niyo mpamvu rero nsoza nsoza mureke mbabwire turi mu kaga turi mu gisuzuguriro sibyo kandi na kera imana yatangaga amasezerano ariko hakaba baza bakibutsa abantu bakabwira ati nyamara twararangaye ko murumva twararangaye turavuga gutaha tuhateye imigongo turi kubara tukabona ni ryari tuzataha ntago hari ubwoko hari ibintu bibabaza niko dushobora kuvuga sibyo ukavuga ngo mu bwoko bwose butuye isi twebwe twabuze ahantu tuba ngo tuhabe mu cyubahiro bishoboka gute kandi tuvuga imana kandi ari imana yaturemye dufite abapasiteri dufite abagabo dufite abasore dufite n'imana y'isiraheli tuvuga bishoboka gute bibiliya iravuga ngo birashoboka ko ubwoko bwanjye bushobora kurimbuka kandi ntabishakaga buzize iki kutamenya ariko umuntu anyuze amaso mu banyamurenge ukibaza twarozwe nande
abantu bishimira ubucakara tugatuza tukabona inzira inzira yo kubona ubwigenge ihora igoye nta na rimwe yoroshye sibyo ariko twishimire kurya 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 inda tuyigereranye n'ubwigenge no kubaho no kugira agaciro inda ntago bishoboka sibyo reka nsoreze aha sibyo icyo mbasaba ntimuzongere gusiganira ikibazo cy'iwacu mubireke biteye isoni ntuzongere gusiganira ikintu kijyanye no kurwana urugamba rwo gusubira ngo dutahe iwacu kuko ukunda imana iteye ntago igira ayo ma emosiyo yanyu kandi irabitegereza iyo muri gusenga amasengesho amwe ikagira iseseme uko niko imana iteye imana igira prinsipe imana igira amahame igihugu bakibona bakirwaniye ubwigenge ntibabutanga ku isahani sibyo muri bande muri ubuhe bwoko bwegereye imana kuruta uko isiraheli yegereye iri mu ntambara n'uyu munsi turi kuvuga muri bande mwobona igihugu ntacyo mukoze ntabwo imana ari uko iteye sibyo kandi impamvu imana rya jambo nababwiye muzi ko yesu mbere y'uko yitanga ngo amene amaraso ntabwo twarabiwe twaraba yesu se ntabwo twaraba yesu yesu yatuguze iki sibyo ntabwo twaraba yesu twebwe umunsi yapfuye akatumenera amaraso nibwo twabaye abiwe sibyo igihugu tutofira nticyobi cyacu kubera ko amaraso niyagura muri kunyumva muri kunyumva abari iriya ruguru rero ayo maraso bari kuyatanga kandi imana idufasha twebwe urugero turiho iyo abari duhaye ngo dupfe tuzuke twongere dupfe ubuzima bwacu tubutange nk'inshuro igihumbi ariko ntibishoboka ariko mwebwe amafaranga ubona none utanga ukabona ndeje ukatanga ukabona ndeje imana itubabarire imana itubabarire sibyo ariko rero icyo nizera ntimureba bino biri kuba turi gusenga imana muri iki giterane ndahamya neza ko iki kintu kiri kuba hano n'ibi bihe wenda abayobozi abayobozi baturebera mu mwuka baze kudukonjoreraho sibyo icyo nzi cyo turi mu gihe cyo kubona amasezerano uko nje mbitekereza sibyo kandi icyo gihe kigeze tuba dusabwa gukora ibisabwa byose sibyo ntago ari ugutegereza ni ugukora ibisabwa byose umunsi umunyamurenge yoshira muri iriya misozi n'aha ntimwohaba ko murategera bamwe muri mwe boba bakikuyu abandi bakabaruya mukihisha mugashira ubwoko bwa burazima muzi ko bidashoboka birashoboka cyane impamvu mugihagarara mukitwa abanyamurenge ni uko murenge hari abanyamurenge murumva none rero mwisiganira kubaho ku iwacu ntimuzongere mubireke sibyo ni mubireke mutazaba bwa bwoko nk'abandi imana yavuze ngo bazarimburirwe mu butayu ikindi kizaza aricyo kizabona amasezerano nje ndi kubatakira iyi generasiyo mwebwe nimwitware neza aba ari mwe mubona igihugu kubera ko kiri hafi kirahari tuzogenda dushire imana ishaka ukundi kuntu izabigenza ndabasabye iminota yashize dufatikanye dufashe abaririya abaririya badufashe dufatikanye twese aho dutuye ntugasiganire gufasha kubaho kw'iwanyu
ntukanabaze twinshi. Fasha iwanyu, fasha ko iwanyu habaho. Igisabwa wowe usabwa kukimenya gusa kandi murakizi gikore. Fa mu bindi, sibyo? Haleluya, haleluya. Imana idufashe. Ndasoje, murakoze cyane. Bwana sifiwe. Ndizera ko aya makuru nayo yarakenewe mu giterane.